Ni Cyuzuzo Beyonce, ni umukobwa ukomeje kuba wakora ibintu bigiye bitandukanye hano mu Rwanda, dore ko akora akazi k'ubufotogarafe, ariko uyu mukobwa akora ke akazi neza. Rero sayizi amajije kuba icyamamare ku rwego rushimishije. Nk'uko rero, nshuti bakunzi dukomeza kubana muri iki kiganiro, nabibasezeranyije ko ngomba kubagezaho amakuru y'ibyamamare agiye atandukanye hano mu Rwanda. Ubu nabazaniye umufotogarafe ukomeje kuba wabica bigacika hano mu Rwanda, agenda akora ibintu bigiye bishimishije, dore ko ariwe mufotogarafe ugezweho hano mu Rwanda, ariwe ugenda ubica bigacika, ariwe ugenda ukora ibintu ukavuga ati: "Byibura dore uyu mukobwa ufite impano itangaje", dore ko abenshi bagenda bamutumiza ahantu henshi hagiye hatandukanye kugira ngo abashe kuba yabafotorera cyangwa se yababera umukameramani mu gitaramo cyangwa se ahandi hantu hagiye hatandukanye, dore ko agenda afotora amakipe agiye atandukanye za Rayon Sports ndetse na APR. Uyu rero Cyuzuzo Beyonce tugiye kumuganiraho, tugiye kuvuga buri kimwe cyose kimwerekeyeho kugira ngo tubashe kumenya ati: "Se Cyuzuzo Beyonce ni muntu ki?" Rero nshuti bakunzi mukomeza kudukurikira, Cyuzuzo Beyonce ni umukobwa ukiri mutoya, dore ko afite imyaka 20 y'amavuko nk'uko yagiye abyitangariza. Ni umukobwa warangije amashuri ya 2015, dore ko yarangije akiri mutoya, ubu ageze kaminuza ari kwiga, dore ko ibi bintu akora by'ubufotogarafe nk'uko agenda abitangaza, dore ko avuga ko ati: "Ibi bintu nabijemo numva nabikunze neza, ariko nagiye nkomeza ngerageza, dore ko nageze aho nkanabikunda." Nk'uko yagiye abivuga, yageze aho aravuga ati: "Njyewe nakuze numva nshobora kuba umuganga cyangwa director, ariko ntabyaje gukunda", dore ko yaje kwisanga ari umufotogarafe, ari umufotozi, kandi ageraho agenda abikunda, dore ko yanagiye atangaza amakuru avuga ati: "Nubwo nabyangaga ntacyo byari bitwaye", dore ko anagenda avuga ati: "Ibi bintu nubwo bishobora kuba biciriritse cyangwa se abantu babona nkaho biciriritse, dore ko bishobora kukubeshaho neza ndetse bikanakubeshaho, bikanaguhindurira ubuzima, bikazamura rero urwego rwawe cyangwa se talent yawe." Nk'uko yagiye abivuga ati: "Abantu benshi bagenda bavuga ati: 'Wowe Cyuzuzo Beyonce ushobora kuba ushaje'", dore ko yagiye ku binyamakuru bigiye bitandukanye akagenda avuga ati: "Uko siko kuri, dore ko nyiri n'umwana mutoya", nk'uko yagiye abitangaza, dore ko bagiye bamubaza ati: "Se wowe Cyuzuzo Beyonce wumva intumbero yawe ari iyihe? Wumva ubu bufotogarafe bwawe ushobora kubuzamura ukabugeza ku ruhe rwego?" Yagiye abitangaza avuga ati: "Ubufotogarafe bwanjye ndabukunda, dore ko busigaye bunamfasha byinshi bigiye bitandukanye." Rero yumva ko yabugeza hejuru akazamura urwego rwe. Ariko si ibyo gusa, nk'uko uyu amakuru yagiye acicikana ku binyamakuru bigiye bitandukanye, harimo nk'ikinyamakuru cyitwa Igihe cyagiye kivuga ati: "Uyu mukobwa Cyuzuzo Beyonce ashobora kuba akundanye na Ntwari Fiacre", ariko byagiye bivugwa ntibyemezwe neza kubera ko nta makuru ahagije bari bafite. Ariko ubu Cyuzuzo Beyonce yabisize hanze, aravuga ati: "Ntwari Fiacre nawe musangiye nawe n'uwanje", dore ko yanagiye avuga ati: "Uyu muhungu atandukanye n'abandi bose ngenda mfotorera", dore ko uyu Cyuzuzo Beyonce yagiye anenga abakinnyi bagenda bavuga ati: "Uraduha amafoto", ntihagire n'umwe umukandira akanyenyeri. Ibi yagiye. abivugaho ati: "Ibi bintu ntahari byo nanje mba nakoze, mba nkeneye ko mumpa akantu nanje nkishima nkayabaha nishimye cyane." Ariko Cyuzuzo Beyonce si ibyo gusa, nk'uko iyi nkuru yabo ya Ntwari Fiacre ndetse nawe yagiye ayisubiraho cyane ku binyamakuru bigiye bitandukanye, bagenda babimubazaho, ariko ntashire ukuri kweruye neza hanze ngo bamenye ukuri. Ariko niko bimeze, dore ko uyu Cyuzuzo Beyonce yagiye anavuga ati: "Njyewe ndi umufana w'amakipe agiye atandukanye," ati: "Ariko abenshi bazi ko nafana nagira ikipe mba ndiho cyangwa se, ariko baribeshe kuko mfite ikipe mfana kandi nkunda cyane." Ushobora kuba ati: "Se iyi kipe ishobora kuba ari iyihe?" Nk'uko yagiye abivuga, yavuze ko afana APR, dore ko ayifana iri ku mutima. Rero nshuti twakomeje kubana muri iki kiganiro, nkwibutsa ko niba utarakora subscribe, yikore kugira ngo ibindi biganiro tuza tubagezaho bize bibageraho gatanu kuri kagenzi kako. Mwari kumwe na Benjamin, ndabashimiye. Ciao ciao.